Haleluya! Ndagushima Yesu, ndagushimira. Haleluya! Muri iki gitondo, haleluya, mu isi no mu ijuru uri umwami. Oh, haleluya, amen. Haleluya, amen. Sing haleluya, amen. Haleluya, haleluya! Mu buzima bwacu Yesu ni muzima. Haleluya! Yesu yarazutse, ntakiri mu mva. Haleluya! Dufite ubuzima muri Yesu. Haleluya! Ku manywa na nijoro, haleluya, kuri uyu munsi, haleluya, kuri buri saha y'uyu munsi, Yesu arakomeye. Yesu ni mwiza, Yesu arakwiriye, Yesu ni umunyacyubahiro, akwiye icyubahiro. Tumuhaye icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya! Turagushima Mana, turagushima ko ukomeye, turagushima ntuhinduka Mwami, ntuhinduka. Haleluya! Mu buzima bwacu, haleluya, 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 haleluya! Mu isi no mu ijuru uri umwami. Yesu, warazutse, uri muzima, uri muzima, uri muzima. Haleluya, haleluya! Wowe uhindura amateka, haleluya, wowe uturinda. Haleluya, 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 haleluya! Byinira Imana. Haleluya! Mu gitondo, haleluya, tera haleluya. Sing haleluya, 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 haleluya! Isingiza Imana. Haleluya, haleluya, haleluya! Mu majyaruguru y'iki gihugu, haleluya, mu majyepfo, haleluya, iburasirazuba, haleluya, iburengerazuba, haleluya, haleluya! You are the mighty God. Haleluya, haleluya! Mu rubyaro rwacu, haleluya, Imana nisingizwe, itanga urubyaro. Ye baba we, haleluya! Yisubiza, igasubiza amasezerano, igasohoza amasezerano. Haleluya, oh haleluya! Haleluya, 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 iyo haleluya, haleluya! Data, wumve ko ngushimiye, wumve ko nguhimbaje iki gitondo, wumve ko ngushyize hejuru muri izi haleluya, wumve ko nshimye ineza yawe, umwuka mpumeka kongeye kumpa kubaho, wumve ko ngushimiye Papa. Haleluya, ndagushimiye. Ibi byandikwe imbere yawe yuko mvuze ngo haleluya yo gushima, haleluya yo kugusingiza, haleluya yo kukuramya, haleluya nibutse ko ngihumeka. Haleluya, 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 amen, haleluya, amen, haleluya, amen. Sing haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya, amen, haleluya! Haleluya, haleluya, amena. Reka dusome ijambo ry'Imana ry'uyu munsi dusengeramo, hanyuma dushimire Data wa twese. Turasoma Abaefeso igice cya 6, umurongo wa 13 turagera ku wa 18. Ndasubiramo: Abaefeso cyangwa se Abefeso igice cya 6, umurongo wa 13 turagera ku wa 18. Haravuga ngo: "Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe." Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Kandi ikigeretse kuri ibyo byose, kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashobora kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza kaba ingofero, mwakire inkota y'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Kandi ku bw'ibyo mugumye rwose kuba maso, musabire abera bose. Amen, amen. Imana ishimwe, Yesu ahabwa icyubahiro. Iri jambo riravuze ngo: "Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi." Ndagira ngo nkwibutse ko umunsi mubi ubaho, umunsi mubi ubaho. Isi ni uko yubatse, isi niko imeze. Aho tutazahura n'umunsi mubi ni mu ijuru. Mu ijuru tuzahora turi mu birori, turi muri wa munsi mwiza twateguriwe, dutuje, tumeze neza. Ariko hano ku isi, kuko isi ariko yubatse, isi yo ibamo iminsi mibi, ibaho umunsi mubi ubaho. Ariko icyo nakunze hano ni uko hari intwaro tugomba kwitwaza mu buzima bwacu buri munsi, kugira ngo niduhura n'umunsi mubi, za ntwaro tuzikoreshe, za ntwaro zidutsindishirize, za ntwaro zitume dusohoka muri uwo munsi mubi. Umwami ashimwe, we waduhaye izi ntwaro z'umwuka cyangwa se izi ntwaro z'Imana. Ntabwo tuzigira gusa ngo tuzimenye, tumenye ngo gusa ngo ziriho, ni izi n'izi n'izi. Oya, izi ntwaro turazigira tukazambara. Uko ubona umusirikare agira intwaro agendana, cyangwa se umupolisi, cyangwa se abacunga ahantu bagira intwaro bagendana, abajandarume baba bafite imyenda bambaye ibaranga, bakagira kandi intwaro zabo, pistori, imbunda, inkoni, grenade, bya bindi bikingira igituza hose, byose baba babifite. Ingofero yayindi bashyiramo, bamurasa bigakubita ku ngofero, bigasanga umutwe ntumeneke. Ibyo byose, bimwe bambara mu kiganza, inkweto yafunzemo butine, niba ari bote za gisirikare, akazifungamo neza. Natwe abakirisito rero, natwe aba Yesu, natwe abajya mu ijuru, hareruya, hari intwaro z'Imana zituranga. Abana b'Imana, hari intwaro natwe tuba dufite, turazambara. Rero iki gitondo tugiye kwambara intwaro zose z'Imana. Bibiliya yavuze ngo: "Nuko mutware intwaro zose z'Imana." Turazitwara, turazambara. Buri ntwaro yose tugiye kuyambara, tuyishyira aho igomba kujya. Kandi iyi ntwaro tugomba kuba maso, twaterwa tukayikoresha, twaterwa tukayitabaza. Nicyo twaziherewe mu izina rya Yesu. Aleluya. Kuri uyu munsi rero turambara izi ntwaro z'Imana. Bibiliya yavuze ngo: "Mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe." Ni ukuvuga ngo izi ntwaro tuzazirwanisha duhagarare tudatsinzwe, cyangwa se zitume dutsinda, zitume dutsinda mu izina rya Yesu. Ngo: "Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri." Ni ukuvuga ngo ukuri nihe tugukenyera? Tugukenyera mu nda, nk'uko umuntu akenyera ceinture, nk'uko ukenyera neza ugakomeza. Abadamu bo bakenyera ibitenge bakabikomeza. Kenyera ukuri, witoze kuvuga ukuri, ugende uri umunyakuri. Ukuri kwawe ugushyiremo neza, ugushyiremo, ugufunge neza. Ukubajije umusubire mu kuri, umubwire mu kuri. Ibinyoma ubisezerere burundu uhereye uyu munsi. Ukuri ni Kirisito, umugendane, umugendane nk'umuntu wa Kirisito, nk'umuntu wakijijwe, nk'umuntu wamenye Yesu. Areruya. Ngo: "Mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingiza igituza." Gukiranuka, gukiranuka byambare mu gatuza, byambare mu gatuza haba umutima. Imitima yacu igendane gukiranuka uyu munsi ni mu kwirinda ibyaha. Gukiranuka birashoboka nubwo turi ku isi y'ibyaha, ariko gukiranuka birashoboka. Imana ishimwe. Ngo gukiranuka rero, icyo kuzadufasha ni icyuma gikingira igituza. Ni ukuvuga ngo umutima wacu ntuzababara, nta kizadukomeretsa umutima, kubera ko tuzaba twakiranutse, kandi n'Imana izaturenganura. Yesu azaturenganura naho twarenganye, uko tuzaba dukiranutse. Ikindi, mukwesa inkweto, tugiye kwambara inkweto z'ubutumwa bwiza. Tugomba kuvuga ubutumwa bwiza bw'amahoro, tukabwira abantu Yesu ko abakunda, tukababwira abantu ngo nibave mu byaha, nibahindukire, Kirisito ari hafi kugaruka, tukajyana ubutumwa bwiza. Yesu yabwiye, yaravuze ngo kugera ku mpera y'isi nta mupaka uriho, tukajyana ubutumwa bwiza. Haleluya, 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 haleluya! Izi nkweto z'ubutumwa bwiza zikajyamo, ugashyiramo urw'iburyo n'urw'ibumoso, nk'uko umuntu yambara inkweto, nawe ukazishyiramo. Mu kanya turasenga. Umuntu wese ugenda uzambara, nuza kumva iyi videwo cyangwa se iyi audio, uze kuzambara uzishyiremo nawe mu izina rya Yesu. Haleluya! Ikigeretse kuri ibyo byose, mutware kwizera nk'ingabo, kwizera nk'ingabo. Urabona umuntu afata icumu, agafata n'ingabo. Ingabo ngo ariyo mushobora kuzimisha ya myambi yose yaka umuriro. Ni ukuvuga ngo Satana turasaho amacumu y'umuriro, ariko tuyazimisha ingabo yo kwizera. Ufate mu kuboko kwawe ingabo, kwizera, wizere Imana, wizere Yesu wazutse, biracyashoboka mu izina rya Yesu Kirisito. Mwakire agakiza kaba ingofero. Twakire Yesu nk'umwami n'umukiza, turi mu gakiza, turi mu nkuge y'agakiza. Ambara ingofero y'agakiza, ukubonye abone ko wakijijwe, ubonye imyambarire yawe avuga ati: "Mpuye n'umwana w'Imana." Wumvishe imivugire yawe avuga ati: "Nayo yarahindutse." Uwari ukuzi kera ukora ibyaha abone ko wahindutse. Ingofero y'agakiza, muzi ko ingofero igenda ku mutwe, kandi ingofero iragaragara, abatubonye babone ko twahindutse. Gukizwa ni uguhinduka, kujya mu gakiza kwa Yesu umwami n'umukiza ni uguhinduka, ni ukureka ibyaha ngaharanira gukora ibyo Yesu akunda, ibyo ashaka ni ibyiza, ni ukureka ingeso mbi. Imana idutabare. Umwakire inkota y'umwuka. Inkota urayifata mu kuboko kw'iburyo, ingabo ikajya mu kuboko kw'ibumoso. Ngo mwakire inkota y'umwuka, ari ryo jambo ry'Imana. Gusoma ijambo, ijambo ry'Imana rikaba muri wowe. Nkunda kubwira abantu ngo ugomba kugira ijambo ry'Imana usubirisha Satani, ryawe bwite uzi wafashe, kandi ukajya uryizereramo. Noneho ukagira n'indirimbo igufasha nk'umukristo. Izo ni intwaro rwose umukristo agendana. Wagera mu bihe runaka Satani akongoreye, ukagira icyo nawe umusubiza, nawe akakongorera amajwi gusa ngo umwihorere. Jya ugira nawe icyanditswe umusubiza mu izina rya Yesu Kirisito. Iyo niyo nkota yawe. Nawe akubwire cyangwa se agusogote, nawe umwihorere. Nawe ujye ugira icyo umusogose, ijambo ry'Imana. Umwakire inkota y'umwuka, ariryo jambo ry'Imana. Gira amagambo ya proclamation, gira ibyo uprokarama ku bana bawe, gira ibyo uprokarama ku rugo rwawe, gira ijambo uvuga umunsi utangiye, ugira icyo uvuze, ugira icyo ushyizeho mu izina rya Yesu. Haleluya! Umwami ahimbazwe, Kirisito yamamare, Kirisito ashyirwe hejuru. Haleluya, haleluya! Umwami ashimwe, umwami ni mwiza. 18, ngo musengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Ni ukuvuga ngo tugomba gusengesha umwuka wera w'Imana. Umwuka wera w'Imana ni umufasha, ariko hari abantu bagenda gutyo bagasiga umufasha ku ruhande, hanyuma bikabagora. Ariko iyo twashyizemo umwuka wera w'Imana, tuvuga ko umwuka wera we mufasha, ngwino ufashe gusenga, ngwino usengane nanjye. Hari n'igihe tujya gusengera ibintu, umwuka wera akakubwira ati: "Ibyo ngibyo si byo byihutirwa," akakoriyanta mu masengesho yawe, akagufasha mu masengesho yawe, akagufasha kumenya ukuri bubitondeke, akagufasha kumenya ukuri bubwira Imana. Kandi na Bibiliya iravuga ngo umwuka wera tunihira iminiho itavugwa, ngo mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Bivuga ngo uburyo bwose dusengamo tugomba kwifashisha umwuka wera w'Imana. Ngo kandi ku bw'ibyo rwose ngo tugumye kuba maso. Umukristo agomba kuba maso, amaso yacu akaba akanuye, ay'umwuka n'ay'umubiri, tukaba turi muri maso, ubwenge buri maso, ahantu hose turi maso. Ntabwo umukristo yemerewe gusinzira cyangwa se kujya mu bunebwe cyangwa se guhunikira. Oya, ibyo bitotsi biteza urupfu, biteza akaga. Ngo musabire abera bose. Ntabwo ugomba kugumya kwisengera gusa wowe wenyine. Sabira abandi, abera basabire. Sengera itorero, sengera umurimo w'Imana, sengera abakozi b'Imana. Uyu munsi wo ni ku wa gatanu, turasengera umurimo w'Imana. Muwibuke mu masengesho y'uyu munsi abasenze mu cyumba cy'amasengesho ku birenge by'Umukiza. Mwibuke musengere umurimo w'Imana, mwibuke gusengera Isiraheli, muyisabire agakiza. Umwami ashimwe. Reka dusenge, twambare intwaro z'Imana. Mwami Yesu, ndagushimiye, ndagushimiye iki gitondo, imbabazi zawe zihoraho. Uyu munsi, Mwami, twambaye izi ntwaro waduhaye, intwaro z'Imana. Izi ntwaro turashaka kuzambara, turashaka kuzisubizamo kugira ngo tuzikoreshe mu buzima bwacu. Mwami, ni intwaro waduhaye. Yesu, Yesu, nambaye ingofero mu izina rya Yesu y'agakiza. Iyi ngofero ijya mu mutwe wanjye, iyi ngofero ndayambaye mu izina rya Yesu. Aho nciye hose, Mwami, iyi ngofero indinde, iyi ngofero inkingire ubwo agakiza namenye mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, muri uyu mutwe wanjye uw'umwuka n'uw'umubiri nshyizemo ingofero y'agakiza, ndindirwe mu gakiza, mpishirwe mu gakiza, ibyanjye birindirwe mu gakiza, ibyanjye Mwami mu gakiza bikoreke, mu gakiza byemere, mu gakiza ibyampigaga ntibikambone, ntibikamfate mu izina rya Yesu Kirisito, kubera ko nikingije mu gakiza, nambaye ingofero y'agakiza. Ndagushimiye, Gitare. Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Ndasenze, Mwami Yesu Kirisito, nambaye gukiranuka mu gituza cyanjye, hagendemo gukiranuka. Mwami, Mwami, ngende nkiranuka uyu munsi, nshoboze gukiranuka mu byo mvuga, mu byo ndi bukore, aho ndi buri bujye hose, ngende nkiranuka, muvugire nkiranuka. Mwami Yesu, mpagarare mu mirimo yanjye nkiranuka, nta mutima uncira urubanza, mu izina rya Yesu. Urakoze, Mwami, ngo gukiranuka gukingira igituza cyanjye. Yesu ushimwe. Nambaye ceinture y'ukuri, ukuri. Data, ndasenze kugira ngo mvuge ukuri, ngende mpagaze mu kuri kw'ijambo ryawe, mpagarare mu kuri. Ukuri ni Kirisito we, Kirisito we wazutse. Imigani yaravuze ngo ukuri ngo umunyabwenge yubahe akora iby'ukuri, akora ibyo gukiranuka, akora iby'ukuri. Ukuri ni wowe Kirisito. Turagushimiye, Mwami, turagushimiye Yesu, ndagushimiye. Uku kuri ndakwambaye, gufate gukomeze nk'uko umuntu yambara ceinture. Nanjye nambaye ukuri uyu munsi mu izina rya Yesu. Mwami, nambaye inkweto z'ubutumwa bwiza mu kirenge cyanjye cy'iburyo n'icy'ubumoso, mwambaye inkweto z'ubutumwa bwiza. Nkuvugire, mvuge imirimo yawe, mvuge gukora kwawe, Mwami. Mbwira abapagani bahinduka batarakumenya. Yesu, njyana ubutumwa bwiza bw'amahoro, njyana ubutumwa bwiza butuma abanyabyaha bihana, abantu bahinduke, abantu bamenye Imana mu izina rya Yesu. Inkweto z'ubutumwa bwiza, sinceceke kuvuga Yesu namenye, singira isoni zo kuvuga Yesu namenye, ntihagire ikinyentimida kuvuga Yesu namenye mu izina rya Yesu. Yesu wubahwe, Yesu wamamare mu izina rya Yesu kugera ku mpera z'isi, uhereye none kugeza Yesu agarutse. Yesu, ndasenze mu mbaraga z'amaraso yawe, mfashe kwizera, ingabo yo kwizera. Ndakwizeye Yesu, mfashe kwizera, ingabo yo kwizera inkingire ya myambi yose Satani andasaho, ibyo yarasaga, ibyo yakoreshaga, abo yakoreshaga bose biburizwemo kubw'iyi ngabo yo kwizera mu izina rya Yesu. Mfashe ijambo ryawe, Mwami, rirushaho kugwira muri nge, mfashe nk'inkota y'ijambo ryawe mu izina rya Yesu. Yesu, ijambo ryawe rirushaho kugwira. Yesu, nibuke ibyanditswe bibe muri nge, gumye wagura inyota y'ijambo, ijambo ndikoreshe. Yesu, muri buri situation ngenda n'ijambo. Uyu munsi, Yesu, aho ngera njye nibuka icyanditswe, nyivuge, ngiproklame, ngishyireho mu izina rya Yesu. Asante, Papa. Haleluya, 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 haleluya! Mwuka Wera w'Imana, uyu munsi ufatanye nanjye gusenga. Ndakwemereye usengane nanjye, ndakwemereye uvugane nanjye, ndakwemereye mu masengesho yanjye unyobore, ndakwemereye mu masengesho yanjye ubane nanjye, ndakwemereye mu masengesho yanjye ukorane nanjye mu izina rya Yesu Kirisito. Mwami, nsengeye abera bose, abera ubagirire neza, abera bagutakira ku manywa na nijoro, abera bahisemo gukiranuka, bahisemo kugukurikira, abera bagukorera. Mwami, ndabazamuye mu biganza byawe, umurimo wawe. Mwami, abera birirwa bakuvugira, abera uhamagaye mu buryo butandukanye, abera, Mwami, urinde ubugingo, urengera itorero mu gihe nk'iki. Turasenze, Mwami, uyu munsi uganze, utegeke hafi na kure. Ndagushimiye, Cyubahiro, ndagushimiye, Mwami w'abami, none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Shalom, shalom. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Mwibuke gukora subscribe.